Ariko ubu niko undeba cyane, ubundi undeba hirya. Ariko ubundi usiga afite ibibazo muri ino minsi. Njye nanga umugore ushinga aho urumva wanshinze uyu mugore we. Ubundi ufite ikihe kibazo? Ahubwo wowe ufite ikihe kibazo? Kandi usigaye mbona nazo utuntu usigaye ujarajayemo muri ino minsi. Ubwo uratangiye bwa bushinzi bwawe bw'abagore mutangiye kuzanaho, njye simbuko. Kandi ubu ngubu wabona impamvu ya za nda zirwa ziguhamagara. Hari indayikurenze, hari ndayikurenze. Ariko wa mugabo agereka kubahuka. Njye ugatinyuka ukanyita inda ndi umugore wawe. Reka nkubwire. Reka maze nkubwire neza. Ntago ngewe unuze ni ngewe ndagutunze. Wandaye. Wanyumva neza. Ahubwo nana. Ariko uyu mugabo aratinya. Uzi ko utangiye kujya unankubita kandi noneho byatangiye kubivuga mu buyobozi. Shaka ahantu ushaka ugenda ibindege. Nani natona niba telefone noneho kugira vuba. Reka nze ndebe niba umugore uri kuguhamagara, reka nze mufate. Ariko ubundi uranyitabira abantu banjye. Ariko wanyitondesheje umugabo. Ariko wakwitonze telefone se yawe. Renda birambiwe. Ariko wishinze y'umugore ra. Allo? Umbariza iki wa mugore ubu uri kunshaka iki ku mugabo? You know you can be prosecuted for that. Umva ndakwiyamye n'undi muzi. Ahe, aho muri ntago mpazi. Ariko ubwo rero urumva wihesheje amahoro kunyitabira abantu. Hari ubwo wanguriye telefone wanjishiwe. Ariko ubundi umuhungu wacu yagiyeho ubu ni kari nka yose. Ego mana yanjye. Hakurya cyano ry'umuhungu buryagiye hera. Waburisha no, uwabarisha. Dore nguwo. Singuyu se. Se muri guserera ibiki mwa manuza. Akuritingo guhoka bwira papa ngo na manuza wa mahero. Sibwo burera wamureze se. Si yabukuye kuri wowe. Yagusiga kajya yagusiga kajya. Na wundi muco yari gusiga te. Uratuza. Reka maze nkubwire wa mwana. Mama wawe asigaye anyubahuka. Akamwa nsigaye njya mu ndaya. Ni gute umupapa ukuze ufite umuhungu nkawe ni gute njya mu ndaya? Ariko ubundi reka nkubase ko ushakana na Mary wari ubyibushye mu maso hakaba harajemo ibinogori, ubundi wazize iki? Mumbarize mwana, mumbarize. Singize message birwa bamwandikiye. Reba izi message birwa bamwandikiye. Ngo ndebera ngo niba ngo I love you ngo sheri ngo ndagukunda go command. Mary waramuhaze. Ibintu nzabijyana mu buyobozi. Nzakurasa. Nzabijyana mu buyobozi wimbwira nabo umuhungu. Wimbwira nabo. Ibyo umwe mu ngo ndakwiyamye. Aho ubundi kumushaka utamutungaga urutoki. Narakubyaye wa mwana we ntabwo wigeze umbyara. None wari uzi ko wamubyaye? Reka nze mbijyane mu buyobozi nibwo bizabikemura. Mpereza telefone yawe. Ntayo nguhaye. Bijyanye mu Mary ni ukwiye gutunga phone, smartphone manuza we. Kurikira nyoko wacu cucu. Ubu ni kubyara icyana kimeze nkawe ni nko kuba bari kukujugunya muri toilette wa mbesire we. Manuza we. To. Ako kase. Nta nyoko, nta nyoko, nta mwana. Nuza gutaha mu rwacu sha. Hari urwo wubatse? Hari urwo wubatse? Ako kubera iki cya cyana gisuzugura. Gitima gitere hope kikurenge mineza abana game ndimo sishyashya kwiga mu rukiko. Ariko siniyumvisha kuntu umugore aba ikigoryi, umwana akaba ikigoryi, akaba ikimahuro, kubyara nabi we biragatsindwa. Noneho ikigeretseho umugore afite hano ni injiji, amahirwe dufite amagurube yose yarayariye kugira ngo kiriya gihugu kiwe. Noneho ndabona cyaraye umurasta cyabaye ngo rakidubu. Ndababaye uyu munsi, ndababaye. Uyu munsi ni mungarukira mu rugo ndabimenya yuko niba ntari umugabo wa nyawe. You know you can be prosecuted for that. Ese ko wiriwe sha? Ko numva wijojota byakugendekeye gutyo muri tuganire cyo yababa we. Namahoro se. Ntabwo duherukana kera turi ku duherukana kera rwose cyane. Turi ku muhanda. Rero se ko wijojota mu rugo byakugendekeye gute? We ndikumva nta mahoro dufite. Ako kuntu uri kuvuga vuga. Ntajye naje kugutura ibibazo bifite. Uzi ibintu byarabimbayeho. Ako kuntu uri kuvuga vuga uri kuvuga cyane, uri kubwira abakimihurura, uri kubwira abakimusange. Ufite ikihe kibazo rata? Reka mbaze nkubwire rero wa muturanyi. Suze kunsonga ikibazo nifitiye. Ndakubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho ibaha power. Kunyumva neza. Nashatse umugore ambera ikirungo. Sicyo si icyambere. Ubu se ntabwo ugirera. Munabe nawe ntabwo aradukana zangiso zo kurara mu gasozi. Ariko se wati umwana ntabwo uri waraye mu ibere ryanjye kandi mbona niryo mfite. Ntande mu gituza. Ubu se yarayimunze. Watuje nkakubwira. Iby'abagore byo. Tuza nkubwire wa mugabo we. Tuza nkubwire. Umugore ageze kunshinga ngo ndindaya, ubu yatwaye telefone yanjye yayitwaye he mu murenge. Umwana nabyaye ni ikigoryi. Wo kujya mu kivuganira nka papa we kiranye kivuganira mama we. Urumva atari ikibazo aho bigeze se. Ahubwo rero uriya muhungu wawe none umunyamahanga azana kwirenza afite n'imbaraga. Ese ubundi kubona nisazi wamwihuriye wewe witurise ariko wacikije amacyenga. Wowe none tugiye guhangura imiseke igoraye mu rugo rwawe. We sinza numva ngo kwa bagukubita ubusafura buwiwiza. Njye naracikemuriye. Wagikemuye gute? Tuza mubwire reka nze mubwire umutirirwa. Utasemura nka kubomora. Oya reka mubwire umutirirwa. Suriya mugore wawe nura muhungu wawe. Reka nguhe umwanzuro mwiza. Ejo uzazinduke. Urumva? Ndakumva. Ikirego cyawe kigomba kumvikana. Ugende aho kugira ngo mujye muhora muserera. Ahubwo wagana ubuyobozi. Izo nama uri kongera utareba baje kuzigira. Umugore aririrwa gukubita ubuhubuzo bw'umwoko n'ubusahani. Si umbwe ngo warayuhaye umwana ibere. Ubuseka gatuza kari ibere. Gende muhereza mu ntara. Byararangiye. Nta nama yawe huko mbi. Kumuhereza mu ntara. Nta nama yawe ntabwo ushobora no kuyumva n'umunsi. Reka rero twumvikane. Ntayo nakumva igendere rwose ntabwo ushaka inama. Nyamara nuko mwanga kubwirwa. To mukanya uriya muhungu wawe naza akaguterura akakuvuza ngo wamvuye imbere. Ariko rega wowe ufite umuhungu w'umusore. Ubona uzakangara mama wareba se. Wamba wari ukagenda. Nyamara kugiraga inama. Wamba wari ukagenda. Yarubiye ari. Wagiye ko ku nkingegero y'umugabo uraza kugira inama utigira inama. Ndakubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho ibaha power. Afure nta mujyojo. Ajya ngo inda yakubyaye ni uriya mugore wakubyaye. Reka nigerera ku gasandire byose niwe wanjye kwimirira agacupa. Po munanteye n'icyaha. Shereka mukunda akaba ari umusitari. Shaka aririmba ndagafite muri iyi minsi ariko hano se mufite wireless ite nkagushyiriraho banze ukarebe basi. Murayifite. Uragashaka none hasi cyangwa mu kanya kari buze. Ako nawe ndakwemera uri umufana mwiza kabisa ujya unkurikirana umunsi ku munsi. Nanjye ndagukunda kubera umusitari. Yala kabisa ako kantu ni neza maze nanjye ndabikunze. Nkwereke iyo ndirimbo se cyangwa se? Yego yinyereke ndayikunda. Urayikunda byatari? Eswe kanze ndebe nyikurebere bayita. Ubonye shiri wanjye ko ari umuhehesi. Uyu ni shiri wawe se? Umwana wanjye nawe uratinyuka ubu si umuhungu urabona wamucaye. Ntabwo ari umuhehesi. Mufana kinini. Yewe turaganira bisanzwe. Yabwiye ngo uri umufana. Yewe banyita Munezero Patrick. Munezero Patrick. Akuru ubizobereyemo gutwara abashiri b'abantu. Ndakubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho ibaha power. Ngaho tunyuremo muri make. Yego. Urashaka urashaka igenga umwana ngo nakunze kandi ari umufana wanjye usanzwe ibaze rwose. Bureka ndebe ibyo gusa se ndebera wewe wambwiye ko ushaka ko nkurapira sinakurapira naho babuze naho babuze nawe uracyashakisha ndacyashakisha ariko ushakisha bamubwire mwana ntabwo namubeshyera abizi umuraziranye manuza we turaziranye ariko ni ibiraha birenze. Ndabona urubyiruko rw'ungu nabikira reka mbe nigende. Oya ntabwo nabikirara ariko gusa ndumva none nkwereke sibyo uburyo twabikemuramo kugira tubyoroshye. Ugiye kubigukemurira gake tuza manuza we ndatuza. Umwana n'uwanjye we muhuye gutyo reka nkuviremo gutyo. Ibyo nibyo neza se garafure. Oya ako rero nawe tujye tuvugisha ukuri nawe wagashyizemo imiyaga basi. Akusa umwana munwe walaye n'ukuntu ndi rasta boy walaye ubuse yabinkora amande ibaza rwose ibaza yo genge sago gute yo walaye uzi ibintu binkoreye gahunda dufite i Kigali ifitanye isano n'ifu y'ubugari buze iki kaguru kamwe byina kaguru kamwe byina. Ariko sha bimeze bite se sha? Birangiye bamunkuyeho nyine nta kundi. Bagenze bite wahora n'iki byo muriye nabyo hano birakatsinda. Ariko cya kigoma cyawe uheruka kugisora ko cya kigoma cyanjye kiri kugacana ariko ntabwo ntagishyira hanze muri iyi minsi ndimo ndabatama. Ariko dukubitiraho dore nanjye ngira uko mbashije nibura. Ese narindi kumubona uri kumwe n'icyana cyana cyanjye ukuntu bakintwaye se sha ntubibonye mpuye n'umuhungu nyine w'ikirara isa mwibetana so umubonye. Ariko se mbaze nkurabura akantu gato ya boga sibyo urabutse ko ari mwiza ni guta mugutwaye kweri kandi nabonaga ari mwiza. None se sha niba bamaranye iminsi nanjye akaba yarankundaga nk'umustar azi w'umuhanzi tukaba twari duhuye nari kubigendera none reka nkwereke rero sibyo tuzakora ikigo muri amu petit mukome urumva tute twigarura umwana wacu muri team noneho ajya turirimbira chorus. Nari reka tubikore fresh ngo gute se sha ngaho se sha namwe mirongo nayo ndahita ngutamo wanjye. Yange Imana ibabwire kunda ugukunda kuko nawe ugukunda yikundira abandi n'umukunda bya gihanga urukundo rw'abanyamahanga. Reka nanjye ngutemo gahunda dufite i Kigali ifitanye n'isano n'ifu y'ubugari mvuze ngwiki kaguru kamwe pa kaguru kamwe byina kaguru kamwe byina. Ya ariko burashoboka sibyo kam ya giye kubatama akagoma we kapiro kumuvandimwe sha dutema akagoma dore nawe sigumba mbabwire sha mutu ni kesta cyangwa cyose ni so gesta notara pesa odi cyangwa cyose ni so betsa yo gatoya mbabwire giye kubaririmbira akaraperi kumuvandimwe nshuti yanjye ashatse umugore nyuma araraburiza yari umuhungu w'umujene afite n'amafaranga twagiye ntabyo gutinda. Ejo bundi nandi kumwe n'umuhungu inshuti yanjye yavukira yaturukanye mu byaro akimara kugera i Kigali ahura n'abakobwa b'i Kigali barangije baramurarura arangije arebye umukobwa avuga ati yewe gazata we turi hano ugomba kugira umugore akimara kumushaka yaraje arambwira ati yewe uyu munsi ugomba kuntwerera kuko jewe niyo mpamvu kaje ndagasya warafite bamungu ariko ntabwo nzongera kuzana umugore ariko ntari bituri kumwe bro. Rero bahano menyana n'abahari. Umwanya wanjye yego ako ni agacuri kunywa kano ni akayoga bayita nayitedi. Iyi ni amazi matagatifu. Narusomye urwagwa pe haki ya Mungu. Bandaga rwasaba izi twataramye noneho wa mugore wawe nawe nawe ari kwirukanka uyu munsi barakumanika. Ubu n'ubundi baramaritse byararangiye. Reka ninywere nze gusinzira sinze kumva urusaku rwawe. Nukuri kose. Ngenda kubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho ibiha power. Nawe rero urimo uraza umbwira ngo zari nyinyi. Yewe rwose ntashye iwanjye pe. Ariko uzi ko na Kamara aherutse kwirukana umugore mwana, uzi ko nimba ari uko bimeze nanjye reka ninywere icupa n'ubundi niwe mugore mwiza. Ngenda kubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho ibiha.